Mbini mutoni ule ule uka marake. Mwe sa mutoni nagusiko kwa ya wako naranga gae. Mukuji obanza wambesi. Mukumu mukuma wakari kufuga na mbunu na mbunda kushaka. Kandi ya mki yoko na chapanga na gayeri na jito. Ali wa mujipanga. Ali nje yoko. Na kare sina yande kupuga rani. Iteretera umukobwa umenye kumwiteretera ari umukobwa azaho umugore we mwigira uyu mugore warangiza ukanca amazi none wowe wamugeza umugore njewe yari umukobwa araza abahano nka madamu wanjye urumva sha bajya nanga bazaza baje no guhemba ariko Nenze ko ngo nari naje no kwamagana aho twese tuvugana nyine menye no kuntu akazi gari gukorwa umbye ne bari kibazo ufite umuntu akigufashe basahari imbogamizi kandi nageze hano nyine bona si muhari cyakoze umuntu wanyakiriye muri amukecuru aya we yahari ibi byose bishira mu buryo bwa mama ndamwize ibi byose ku murongo kandi ikintu mbanze kugera mama yanga ni dizoda dizoda nyine ibi byakavuyo nibagumye kuburi hano mu nzuko buri hano ntabwo mwumvikana natwe ruko kwakoze mu rugo noneho ikindi urabona nimba wena n'urugero nk'iki gikombe kiba kiri mu kabari iyo gisanze ku meza muraserere arakubaza igikombe kigifite umwanya wacyo ukamenya ngo ijerekani bari aha isafuriya ibiri aha ikimamiro kiba kiri aha umunyu uterekwa ntibyo abashaka umuzana aho papa ntabwo abyemera Eko nyine tu naonya umuntu mwiza. Eh. Umvise umuntu kamanze. Genda ukingoze umva rindi. Seko mbona isura yayigize umukara kandi yari inzoka. Je byanshanze. Yagucanze bitse. Aho narindi. Urumva. Narindi kumwe. Koste num busesem. Nandi kumwe na Gaeli. Mugiye ndi kumwe na Gaeli. Ngiye kumva n'umva. Ngiye kunamba na telefone ya Gaeli yasa. Yesanye. Arambwa ati muto naramamagaye. Ngira ngo n'undi muto nifitiye muri telefone. Mbe ni mutoni ule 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 Mukuji obanza wambesi Mukumu mukuma wakari kufuga na mbunu na mbunda kushaka Kandi ya mki yoko na chapanga na gayeri na jito Ali wa mujipanga Ali nje yoko Nuhu ni unyumbiri Nesu ungo Nikuichi mwana tanjira kwa wala Chivas ahuka nile wangagachi Bosa hali Bosa rahari. Namugiye kuko urumva hari agakoresho ugiye kuzana hano ko gukoresha mu rugo
Uko bari ryuri usanga baraguze nande nyine aje kuyarya se
Urabonye nta pantaro ngira. Cyakoze ufite ibibazo. Kare sinayandi kukubwira nti iteretera umukobwa umenye ko umwiterete ari umukobwa. Azaho umugore ari we mwigiriye umugore. Warangiza ukanca amazi. Noneho wamugeza umugore. Njyewe yari umukobwa. Araza aba hano nka madamu wanjye. Urumva sha. Wahetse imitima witse imitima ibiki.